kwagira mungu Faustin yaravuze ngo kwibuka ntabwo ari itegeko nta musazi wavuga ibyo bintu usibye Nahimana mbonye niwe wenyine utinyutse ahari wenda byumve niyo mpamvu amazi yari urubogobogo ukajugunya mikinonko gitoya ayo mazi agira ati aratobama aba bantu bidutobera rero ku itariki ya kane z'ukwezi kwa cyenda 2019 natanze ikirego nk'umuturage utuye mu gihugu cy'u Rwanda ubabajwe cyane n'ibikorwa bibi utewe ubwoba cyane n'iby'abantu bashaka gusenya igihugu turi muri cyo cy'u Rwanda ubwoba bwanjye rero n'igishyika byatumye ntanga ikirego ku bushinjacyaha bukuru bw'u Rwanda warubajije uti icyo kirego watangaga cyari gite natanze ikirego ndegamo bwana twagira mungu Faustini alias Rukokoma ndetse na bagenzi be umwe ni Kayumba Nyamwasa undi ni Paul Rusesabagina undi ni Mukankusi Shariroti ndetse nabandi bashobora kuzavuka nkuko tubona bavuka icyo kirego nagitanze nk'umunyarwanda w'umuturage ufite ubwoba bw'ibyabaye mu Rwanda ko byakongera kuba mwibaruwa nanditse nagaragaje ibyo ku itariki esheshatu z'ukwezi kwa kane 2019 twagira mungu Faustin alias Rukokoma yavuze mu gihe abanyarwanda bibukaga genocide yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994 uyu twagira mungu Faustin yaravuze ngo kwibuka ntabwo ari itegeko iyo ni imvugo twagira mungu yavuze kuri iyo tariki ibabaje cyane nkuko wenda tuza kwibasomera muri iyi nyandiko itanga ikirego yahungabanije abanyarwanda yahungabanyije abantu bari mu kwibuka imitima yacu yarongeye ahitera ibikomere asa nkaho yongeye gusaturamo umutima bundi bushyashya ubwo yaravuze ngo kwibuka si itegeko byatumye mbona ko apfobya genocide yakorewe abatutsi maze kubona ko apfobeje genocide yakorewe abatutsi mfata iya mbere mu kumureka tukiri kuri twagira mungu wenda nasobanura kwinyandiko muza kureba aho navuze nti mwico kumbura ryanjye mu mvugo ye yo ku itariki ya gatandatu z'ukwa kane 2019 abinyujije kuri radio yitwa Ikondera iyi ni radio yitwa Ikondera kuri iyo tariki ya gatandatu z'ukwezi kwa kane 2019 uwajya kuri YouTube akareba radio Ikondera iyo mvugo ya twagira mungu avuga ko kwibuka atari itegeko azayihasanga byanteye impungenge mpita ntanga icyo kirego noneho ngitanga ngira ngo leta y'u Rwanda mu nzego zibifitiye ububasha zibishinzwe zizagende zimukurikirane zimute yombi zimute muri yombi aze aryozwe n'ubutabera ibyo byaha yakoze cyane ko nanagaragaje ko n'ibyaha by'iterabwoba ibyo kurema imitwe y'abagizi ba nabi muri iriya baruwa byose birimo iyi ngiyi ndetse no gushaka guhirika ubutegetsi bwitwe bwite bwa leta buyobowe na nyakubahwa Paul Kagame ibi byose bikubiye muri iyi nyandiko n'ibyaha bikurikiranwa ku rwego mpuzamahanga ibyaha by'iterabwoba buriya iyo wabeshye ugahimba ibinyoma bigambiriye kwangisha abantu ubutegetsi buriho ukabagaragariza kuzabica warangiza ukajya utera na za grenade mu mujyi warangiza ukareminyeshyamba zifata abaturage zikabica
umuturage uwo ari we wese arahahamuka. Ni nacyo navuze nti icyanejeje cyane uyu munsi kindyohera kurenza ubuki nuko umwe nareze mubonareze muri ibaruwa birimo mubonareze harimo Paul Rusesabagina akaba yaritabye urukiko akaba yaranarwitabye afunze rusuzuma niba koko Paul Rusesabagina yafungwa cyangwa se yafungurwa nifatwa nifungwa nifungurwa byagateganye ibyo byarabaye mwarabibonyeje ibi rero biragaragaza ko icyifuzo cyanjye mu kirego natanze nk'umuturage w'u Rwanda cyatangiye kubona igisubizo kuba Paul Rusesabagina yarafashwe akaba yarari muri ino nyandiko ikubiye mu kirego natanze n'abarimo birampa icyizere yuko nabandi bazafatwa urimo kuvuga ko yego hari abafashwe muri mubo watanze mu iyo baruwa mu kirego watanze hari abamaze gufatwa hari nabandi uvuga ko wizeye ko bazafatwa kubera ko uwa mbere yafashwe ariko hari nabandi bavuga bati ibyo bakurikiranyeho ni ibintu biri politike bakaba bavuga bati nawe watumwe kugira ngo uhamagarira abandi kujya kubivuga kuko bagaragaje ibitekerezo byabo kandi itegeko nshinga ribemerera kugaragaza ibitekerezo byabo uko babyumva nkuko nawe uri gutanga ibyawe none urimo kubasabira kujya gufungwa aho ni abashobora kubifata batyo akavuga turi kurengera reka mbanze mbaseke niba hari abashobora kubitekereza batyo mbaseke cyane kuko gutumwa nuko ufite urwego uhagarariye nuko ufite urwego uhagarariye aba rero no mubise n'abantu bo muri opposition erega opposition ntago ari kuri abakaye bayikora mu Rwanda hari imitwe ya politique iyi mitwe ya politique iri mu Rwanda ibarizwa muri forum y'imitwe ya politique aho batangira ibitekerezo ntago ndabona umuntu utinyuka uri muri forum y'imitwe ya politike ibarizwa mu Rwanda ushobora gushaka gusenya igihugu ahubwo abashaka kucyubaka urumva imitwe ya politike iberaho kugira ngo yubake igihugu ndetse ikigeze ku iterambere rirambye igihugu cyifuza sindabona rero umuntu muri iyo mitwe ya politike iri mu Rwanda ibarizwa muri forum uhaguruka ngo yohereze amabandi inyabimata agiye kwica abantu sindabona umuntu wohereza amabandi mu mujyi wa Kigali ngo batereza grenade abo nabagizi ba nabi nta mutwe wa politike rero ushobora gukora iryo shyano niyo mpamvu mvuga ngo abo bavuga ngo bari muri opposition nta na opposition barimo opposition se yi bari mu bushorishori navuze ngo inkotsa iyo ugize ibyago ihagarara ku rugo rwawe buri ibikungura n'igihunyira kandi ahantu kiguye ku rugo Feredina nikigwa ku rugo kikavuga uzamenya uti hazapfa umuntu niyo umuntu adapfuye byanze bikunze bazapfa byashuhete biriya igihunyira ni shuhete mu gifaransa wenda banitwa iryo zina bihangane ariko igihunyira kirakungura byanze bikunze urumva ibi bihunyira rero bikungura ni bikungurira aho biri bijye guhuhura aho byicaye iriya politike yabo bantu uvuga ngo ni abanyapolitike bagiye kuvuga ko hari umuntu wantumye nta politike irimo politike yo kumena amaraso politike yo kugambirira guhirika ubutegetsi politike bikorwa by'iterabwoba politike iyo kutemeza neza ko genocide yakorewe abatutsi muri 94 bakayipfobya ubwo siyo ni politike nyabaki abo ni banyapolitike nyabaki wenda mbonereho no kurega nkuko nareze aba bantu
ngatanga kopi mu bushinjacyaha bukuru bw'igihugu munyemerere na narege Padiri Nahimana Thomas. We uramurega iki? Padiri Nahimana Thomas ejo bundi yakuye abantu mutima barahamuka bamwe ndetse bashobora no kuba baranashatse kwiyahura ubwo yabikaga nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame ngo yapfuye yahangayiki icyo ni kimwe mu bikorwa by'iterabwoba no gushaka kwangisha ubuyobozi abaturage icyo nicyo Padiri Nahimana yakoze ariko ku ruhande rumwe navuga nti ninjiji burya wakabaye injiji utarize ariko injiji yize munyihanganira igihe ntabwo ndi umudiplomate ntabwo mvuga muri diplomasi oya ndavuga nka Mubaraka ni ijwi ryanjye rya Mubaraka Edward numusazi uyu nguyu wambara ubusa akagenda nibijerekani akagenda atoragura imyanda nta musazi wavuga ibyo bintu usibye Nahimana mbonye niwe wenyine utinyutse ahari wenda byumve nuko abambari be bagiye gutangira kuntu kabakantera amabuye ariko mumenye yuko nubwo mwamuyobotse Nahimana ntacyo muyobotse muyobotse igipfu ikintu cyapfuye gihagaze kigatinyuka ejo bundi noneho cyaravuze ngo nyakuba Paul Kagame yeguye ngo yeguye ku butegetsi noneho Nahimana bariya n'abagenzi be bashaka kurema imitwe y'iterabwoba nk'iyo ngiyo yo guhangayikisha abanyarwanda icyo kirego nacyo ndazinduka ngitanga mu nyandiko ndagishyikiriza ubushinjacyaha maze leta y'u Rwanda n'ababishinzwe bazamfashe bankurikiranire Nahimana nta muntu numwe ubu kuri iyi si dufite udakunda nyakubahwa Paul Kagame sibyo nabo ngabo bamwanga nibo bake noneho niba imitima y'abanyarwanda yarayijyanye n'abanyamahanga bakayijyana Nahimana yageze ikirenge muke nk'uko yageze mu kirenge cya Yesu ese Yesu ziko yapfuye ntiyapfuye ubunye yapfuye Nahimana akareka kutubikira umuyobozi niyo mpamvu mvuga ngo iyo mitima ashaka kwigaruriraho yakayigaruriyeho avuga ibyiza yakabaye avuga ati reka dushyigikire ibyagezweho mu iterambere yakabaye adashaka kuyisenya yakabaye avuga ati munyarwanda aho uri hose ndagukunda munyarwanda reka dufatanye kurwubaka aho ari hose mu gihugu arimo iyabaho ubugataki dakirima ari impunzi buriya ni impunzi urumva narese iyo mpunzi nubwo leta y'u Rwanda yavanyeho ID y'ubuhunzi arahunga kubera ibibi ari makora baramukingira ikibaba ese ko bazabahaga abo babwira abo bishingikirijeho ko bazabahaga nakubwiye nti iyi nkotsa iri mu giti igakotsa igukungurira ntabwo ibi bizi neza ko inkubi y'umuyaga izazikagusha icyo giti ese icyo giti nikigwa iyo nkotsa izajya he nibareke rero abanyarwanda twibereho mu mahoro dufite umutekano bikomeza guhungabanya umutekano w'abanyarwanda jyewe mbabajwe nuko nari ngiye kuba intumbi kubera ibisasu barasagara ukajya kubona ukabona umuntu akubise igisasu hariya ukajya kubona ukabona Nyabimata batatse ubuhamya burahari bwose ku bitangazamakuru none wowe utagize ubwoba waba uri muntu ki ese udafashe ya mbere ngo byibura urwanya abo bakora ibyo ngibyo waba uri muntu ki urifuza ko umwana wawe apfa urifuza ko umuvandimwe wawe apfa urifuza ko mama wawe apfa na papa wawe agapfa ubwo siyo ni politiki uzayobora abandi iyo ni politiki nyabaki ngo nurangiza uhagarare hariya ukora imyigaragambyo wandike iburayi njya mbona bakoze imyigaragambyo Amerika na hehe bakora imyigaragambyo ariko ni imyigaragambyo itagize ikivuze kuko nubundi bashaka gukora politiki nk'uko yigeze kubivuga nibanyaruke baze mu Rwanda bakore politiki
basaba uburenganzira imitwe ya politiki yabo bayandikishe ikora ibyiza aho gukora ibibi. Ese abo bantu bari hariye bari kuvuga ko bakora politiki, aravuga ko bashaka ngo ubwisanzure mu Rwanda. Ni iki cyakorwa kugira ngo koko baze ibyo bakora babikoreye mu Rwanda? Ndaguha urugero kuri ba bantu bayotse bafite Bibiliya yera, hari inkuru bajya batubwira y'umwana w'ikirara. Umwana w'ikirara ngo yaje guta se, amaze guta se amuhaye imigabane ajya kuyikoresha nabi. Amaze kuyikoresha nabi aragenda aratinda haraba umutindi, amererwa nabi ku buryo yagiye gusaba ubuhake. Amaze gusaba ubuhake, ubuhake bamuhaye nubwo kuragira ingurube. Noneho nibyo kurya yagaburiraga ingurube ntabwo yari afite uburenganzira bwo kubiryaho, ahubwo asigara yifuza ko yarya kuri bya birya ingurube zigize gute zishigaje. Urumva umuntu atazi iriya nkuru yaratekerezaga cyane, baravuga ati umwana ananirwe no kubona icyarya arya iby'ingurube zashigaje aba ari byo yifuza. Ariko hose yahoze ari yahoraga amwifuza ati none icyampa umwana wanjye. Ariko umwana yari yaragize isoni n'ikimwaro adashaka kugaruka kwazi kuko azi ishyano yasize ahakoze. Yaraje bimushobye asaba imbabazi, isamubonye yari yambaye ubushwambagara aramuhobera, mubagira ikimasa bararya baranezerwa barishima. Ari umutimanama wabo ubibwiye, ubugoryi babuvamo. Uwo muntu nanamwita umunyabwenge, sinaba nkimwita ikigoryi. Niba yakosotse akagira ubumuntu nk'umuntu, uwo yagaruka akaba muzima, ndetse iwabo bamwakira kwa se na nyina bakabaga inka bakavuga bati cya kiroge cyacu bakirogoye, cya kivume cyacu twakivumuye. Icyo gihe rero ubugoryi burashira bakamenya kwandika, bandika ibibi ntago bandika ibyiza. Ubugoryi burashira bakamenya gusoma, ubu basoma ibibi ntago basoma ibyiza. Ubugoryi burashira bakigisha no mu mashuri bakigisha ibyiza aho kwigisha ibibi. Ibi rero nibigaruka mu murongo ngiye ubwanjye nk'umuturage mu baraka nabibabarira. Ariko bikaryozwa kandi bwa bugoryi bwabo bwa mbere. Akenshi iyo umuntu akora ibintu akenshi ari aba akeneye inyungu. Uko biri kose burya nubwo wavuze ngo ni umuturage ariko ntabwo ari umuturage usanzwe, umuturage wanariza ukurikirana ureba. Iyo urebye umuntu ntabwo burya yakora ikintu imyaka itanu icumi adafite inyungu ashakamo. Bari inyungu bafite bakeneye muri biriya, akemera akavuga ngo ndahimba ko perezida yapfuye, ndavuga ko ndatanga amafaranga abana bagiye gutorezwa muri Kongo baze batere inyabimata babasubizeho cyangwa bapfe cyangwa bafatwe. Inyungu bakurikiranye ni inyungu ya mbere ni ukugira nabi. Nakubwiye ngo bagize ibitero shuma bihitana abantu. Ni ukuvuga ngo umuntu waremye umutwe w'abagizi ba nabi ni ibyihebe abiyahuzi. Iyi mitwe y'inyeshyamba rero y'abagizi ba nabi iteka ryose ikorana n'abagizi ba nabi, barayifasha bariya bavuga ibyo n'ubundi barabihemberwa. None se waruzi yuko Nahimana avuga biriya atahembwe? Babivuga yahembwe abagizi ba nabi bagenzi be babana hariya bafite urwango ruboze runuka, banga u Rwanda, bananga n'umukuru w'igihugu. Ibyo barabibahembera, ni nayo mpamvu baba bashaka kumena amaraso y'u Rwanda n'abanyarwanda. Iyo mitwe rero y'iterabwoba ku isi irazwi. Imitwe y'iterabwoba izwi ku isi, bafata itsinda ry'abantu babiyahuzi bakavuga bati aha ntago muzaharenga. None se ko bica abantu ntibiba amafaranga? None se uriya yabura amafaranga gute kandi akorana n'imitwe y'iterabwoba yirirwa yica abantu? Basahura n'amabanki mu buryo bwa sisitemu ya ICT, bariba barafata abahaka bagahakinga bakayobya amafaranga, bafata ibiyega imizigo abantu bagenda bikoreye bazanye ahantu gucuruza bakayibambura bakajyana, bafata abantu bari bafite impago z'impiya barangiza bakabafatiraho ibyuma ku gakanu bakabijyana bakabibambura. None se urumva batungwa n'iki bakora ibyo? Ibyo bikorwa rero by'ubugizi bwa nabi. Ibyo baba babikora hariya bari amategeko yaho akaba atabibabaza? Amategeko yahariya si ubwo arakora
banze ubumve niba itegeko ridashobora gukora ngo ribuze abo bantu rikemera ko ari uburenganzira bwabo bikemera yuko ibyo bakora ari abantu bari muri opposition batabanje ngo barebe noneho niki itegeko nshinga ry'u Rwanda riteganya abo ngabo nabo nta bantu barimo yihanye agasaba imbabazi ese habure no umuntu uvuga ati leta y'u Rwanda bo batangira bavuga ngo leta y'u Rwanda bo batwagira mu ngufu Faustin bananirwe kuvuga ngo hari amashanyarazi hari amashuri hari ibikorwa by'iterambere byagezweho reka tuze tubisigasire amazi abantu barayavoma kera abantu birirwaga bikoreye ibibindi ahubwo ugasanga baravuga ngo leta y'u Rwanda yakagame sitwe twamwitoreye sabaturage twamutoye sitwe twasabye guhindura itegeko nshinga mu ngingo y'ijana n'imwe kubera iki uyu twagira mu ngo Faustin Arias rukokoma n'inyeshyambazi naba baremye imitwe bagize ibana bataza aha ngaha mu Rwanda ngo bigaragaze bavuge bati natwe tugiye gukora politique muri ubu buryo twubake igihugu cyacu none se hariya bari barimo baracyubaka cyangwa barimo baragisenya ariko bo bavuga ko bavuga ibitagenda ibitagenda ntabyo gye mbona mu Rwanda ntabyo babona ntabyo wivuga ngo ibitagenda barabibona babibona hehe ko nabyo none se hari ibyo ubona kuri mu Rwanda niba banze baze barusuri n'abanyamerika b'abadiplomate baraza bagasanga ibyiza abanyayisiraheli baraje basanze ibyiza abarusiya baraje basanga ibyiza mu Rwanda ibihugu byose biraza kwigira ku Rwanda noneho twagira mungu wavuye ahangahe ejo bundi aruyobeje ashaka kuruhitana na n'ubu ngubu avuge ngo hari ibi abandi babona ibyiza iyo raporo yayikoze ryari yaraje akora ubushakashatsi ari uburyo abanyarwanda babayeho ariko uribuka abanyarwanda igihe bavuyemo bicwa muri genocide mwese rukukuma yarariye kwatabihagaritse sibyo kwatahagaritse genocide yose rukukuma mvuga aba Banahimana Thomas bari bari hehe niyo mpamvu amazi yari urubogobogo ukajugunya mikino nk'ugitoya ayo mazi agira ati aratobama aba bantu bidutobera rero nta politike yabo ibyo ngibyo n'iby'inda zabo nk'uko wari wabivuze inda zabo nizo zibatunze ibibi nibyo bibatunze iyo mitwe y'abagizi ba nabi y'iterabwoba niyi batunze kandi imitwe y'abagizi ba nabi mu mategeko mpuzamahanga nzi neza yuko birimo kwabo ngabo bagomba gukurikiranwa n'ubutabera mu gihugu barimo cyose wenda dusoza bariya iriya mitwe nyine nk'uko wabivuze ntabwo iyo hateye abantu nyabimata ntabwo haza abasaza yo hateye nizo grenada mu mujyi wa Kigali ntabwo ziterwa n'abasaza kenshi mu rubyiruko kandi urwo rubyiruko n'ubundi hari abanyarwanda benshi bari mu mahanga urubyiruko ari nabo wenda bakurikira ari nabo bakurikirana benshi ziriya mbwirwaruhame gusa intekereza ko na kampeyini yo abo baba bashishikariza ntabwo ari abasaza nubwo nabo bashobora kubagira ngo babe amafaranga ariko ntabwo ari abasaza urubyiruko ruri uyu munsi ruri kumva ibyo Nahimana avuga rukumva ibyo uvuga rurasigarana iki Nahimana aravuga ngo igihugu cyarapfuye cyarashize we narutwagira mu uravuga ngo ibintu byose ni byiza mu Rwanda bimeze neza uwo muntu naho ngaho wenda cyane cyane urubyiruko nka rura rwakuye hanze rero rutari no mu icyo gihugu rutazi ayo mateka ababyeyi babo babayemo rutazi ibiri kubera mu Rwanda urubyiruko rurafata iki rureka iki warubyiruko we urahariho hose ku isi nagusaba gushishoza ukagira ubwenge ukareka kumva amacenga y'abantu bagushuka buryo iyo umuntu agushuka uramumenya banza umubaze niba waravukiye aho ngaho mu mahanga icyatumye uhavukira mubaze uti byagenze bite utese u Rwanda rwari rwubatse rute mbere yuko ugeraho ngaho hari n'urubyiruko rwavuye hano mu Rwanda rujya gushakisha ubuzima hari abajya gushakisha ubuzima mu mahanga hari abagenda bagiye kwiga mu mahanga bakabona ari byiza ko bashaka kuzaza kubaka igihugu cyabo bafite iyo nyota yo kugira icyo babona bakaza kubaka igihugu cyabo mwarubyiruko mwe ndetse n'uri mu Rwanda
atari ukuvuga ngo nururi mu mahanga mufite inyota yo kubaka igihugu cyanyu mwitega amatwi abantu bashaka kubayobya cyane cyane mwikurikirana ibibi bibera ku mbuga nkoranyambaga izi ngizi twese twirirwa tureba aba bagizi bana bibirirwa batangaza amakuru ni musesengure ni mugosore ni mucenshure mubone ibyiza mu bari byo mujyamo ariko nabagira inama yuko mwakubaka igihugu mukagikunda aho uri hose wabuvuga uruhe rurimi uri umunyarwanda igihugu waba wicayemo cyose inkomoko gakondo ya mu Rwanda waba warahunze Rwanda ku mpamvu zawe bwite waba warahunze Rwanda ku mpamvu z'ibyo wakoze waba waravutse usanga umubyeyi wawe ameza atyo yarangiritse yarabaye ikiroge nk'uko twabivugaga warubyiruko we kurikirana neza urebe n'iby'abandi b'urubyiruko bajya baza hangaha mu Rwanda haba inama y'umushyikirano iyo nama y'umushyikirano iyo yabaye urubyiruko ruraza urubyiruko iyo ruje mbona abantu bafite akababaro bitewe n'ibyo base bababwiye babaroze babarugiye aho ngaho ku mashyiga nubwo amashyiga atakiriho ubwo ni kuri za gaze cyangwa se ni kwiziniye aho babarugiye aho baganiririza bakababwira ibibi reka gemba rugore nta bibi dufite hano mu Rwanda ahubwo dufite ibyiza urubyiruko rero niyo maboko y'igihugu urubyiruko nirwo ruzaheka twebwe turimo tugenda dusaza mukajya mu mujishi mukaduheka mukatugeza aho tugomba kujya ni mwishinga rero abo bantu bashaka kubabwira ibibi aho kutuheka muzadusandaza umutwe ntago muzamukiduhetse rubyiruko rw'u Rwanda ni muhitemo neza guhitamo neza ni uguhitamo ibyakugirira akamaro ni uguhitamo ibyagufasha ni uguhitamo ibyatuma usigasira ibyagezweho muri iri terambere dufite rikataje ubu turi muri 2020 hari abavuga ngo 2020 iragatsindwa kubera ko yajemo COVID nange ndimo mubabivuga batyo mubona COVID 19 ibintu byaje nta muntu wajyaga wambara agapfukamunwa none twirirwa tugenda twambaye agapfukamunwa abantu birirwa mu ngo abantu birirwa bagenda na sanitizer aho tugenda hose turakaraba turiyuhagira mu rwego rwo kwirinda uri mu wumva rero irinde COVID niba wirinda COVID kikaba ari icyorezo cyugarije isi menya yuko n'imitekerereze mibi ni COVID imitekerereze mibi yose bakuroha iyo ni COVID barimo bakwanduza iyo ni virus ni muhame hamwe rubyiruko rwiza rw'abanyarwanda abakobwa n'abahungu mugandukira igihugu cyane muhagurukire kucyubaka kandi mwima amatwi abashaka kubayobya ni musesengure mumenye ukuri nicyo nashaka kuvuga ku rubyiruko.